Uyu munsi nagerageje abantu ntabwo nzi guteka cyane, ariko uyu munsi nirwanyeho nk'umuntu wiriwe mu rugo, kugira ngo nyine umuryango nyine ukomeze nyine wishime. Buriya ibiryo umugabo yatetse aba ari sawa cyane, niyo byaba bibishye yakubwira ko biryoshye. Uyu munsi ninjye sinakubwiye ko niriwe mu rugo, uyu munsi niriwe ku buhanga bw'igikoni. Ariko guys, icyo uyu munsi nari nateguye ni ugutera surprise madamu wanjye. Nari maze igihe namutekera abinyishyuza. Sha, urantunguye kabisa. Aho barakubwira ngo uheruka kuntekera, ngo harya ngo natetse iki? Natetse amashu. So hello guys, this is the Anastase family, together in love and faith. Turabashimiye ko mwakomeje kubana natwe, turabashimiye ko mwakomeje gukora subscribe. N'abatari bayikora, ni ukuri turabibasabye ngo mukomeze mudushyigikire kuri channel ya Anastase family. Kandi turabasaba cyane cyane dukomeje gukora share, gukora comment, ikindi mukareba video zacu mukazirangiza. Ni ukuri turabanezerewe cyane aho bigeze, Imana ibashimirwe. Uyu munsi rero niriwe mu rugo. Oh, niriwe mu rugo, nagize aka off, madamu wanjye yagiye ku kazi. Ariko nagize igitekerezo, ndavuga nti ariko maze iminsi, igihe kinini nirukanka njya mu kazi, ngira nte, nahabwije. Noneho nahabwije cyane, ikindi maze n'igihe kinini ntagera mu gikoni. Ndavuga nti ubwo niriwe mu rugo, reka nishakemo imbaraga nanjye uyu munsi nze kumutekera, n'abatantine n'abantu bose tubana mu rugo. Uyu munsi ari njyewe uza ku buhanga bw'igikoni. So uyu munsi rero madamu ntabwo arataha, bigiye gushya. Namara kugera hano ndamwakira bisanzwe. Ubwo nyine birumvikana araba avuye mu kazi nk'ibisanzwe, ntabwo ari bumenye ngo ninde wateguye, ngo ninde wabatekeye. Ubwo nabwiye n'abana ko bataza kumubwira ko papa yagiye mu gikoni. So ubwo naza turaza kumwakira. Uyu ubwo se mureke byatangiye biriho ngaho. Uri kuntunga. Ngwino nyine. Koko baby banje, ma chérie, biri gute se? Mumeze mute? Mbese ibi bintu byo gutunga kamera umuntu aribwo akiva mu kazi, ibyo byaje ryari? Ntabwo byoroshye. Ni sawa. Biri gute? Iriwe neza, karibu. Karibu mu rugo rero. Sha chérie, ibintu byo kuntunga kamera rwose, Mana yanjye, ntago chérie, ntago nkwishimiye, ni ukuri kw'Imana. Cameraman aribwo nkiva. Karibu. Ntabwo nkwishimiye kabisa, baby. Opa, chupi chupi. Karibu rero mu rugo. Akantu ko kuntunga kamera rwose. Ngwino nyine, utabyishimira se kubera iki? Ntabwo nakishimiye. Kubera iki se? Habaye iki? Urabona hari ibirenze? Okay. Nta cyabaye. Sawa. Ngira nkora iki? Ushaka kumbwira. Nta gishya, ni ibisanzwe nk'uko nyine ntiriwe mu rugo. Urabona nta kintu gishya. Se urumva hari igishya? Ko wagira urananiwe se? Urumva naba ntunaniwe se? Ibaze yewe, ni hatari. Ndananiwe ahubwo kurusha uko ubitekereza. Ubwo rero ni ukubanza ukajya gukaraba, sibyo se? Ko nta mazi akonje noneho niyo ari bumare umunaniro. Cyane, ubundi kuri iri zuba akaba amazi ashyushye byavamo. Ntabwo byavamo kabisa. Aha. Baba. Abakobwa banjye se bahise bamunga. Bahise bagenda. Telefone nabo bakunda telefone ko. Mwiriwe mute? Ni sawa. Shanjye ndananiwe pe. Ubwo se tuguha amazi se? Oya, ndabyikorera. Akashire wagiye ureka story mwana. Ubushize warambwiye ngo ntabwo ndatanga amazi kandi musiniriwe mu rugo, amazi arashyushye. Kandi mbwiye ngo nakonje none. Oya, ariko nagira ngo numve ko uri buze kuyakaraba. Nshaka amazi wateguye ndayitegurira rwose. Oya, ariko okay, ngiye kuyafata nyine. Ubwo niba wumva ntayashobora kuyategura. Chéri mani. Njye niriwe mu rugo. Babarira mwana. Njye niriwe mu rugo, nta ribi. Ntunze kamera mu buryo ntatekerezaga. So nagiraga nyine ngo ndebe ukuntu uri bwitware kuri kamera, uje ugasanga nayishyizeho. Ubwo target yawe igezeho. Target yanjye nayishyizeho. Nitwaye ne. Umva, banza bashobora gukina filime kuko wahise wiyadabuta muri mood niriwemo na ba Erika. Guys, kamanze njye gukaraba nze tubiganire. Guys, nk'uko mubibonye nyine, madamu agiye gukaraba. Ntabwo azi ko kugeza uyu mwanya ntabwo aramenya icyabaye. Icyo abonye gusa ni kamera, ntabwo azi ngo turaganira kuki. Ariko icyo ngiye gukora nyine akiri muri dushe, ngiye gutegura ameza vuba vuba. Nava muri dushe arahita asanga ibyo namuteguriye nyine, nibwo naramubwira ko ari njye wagiye mu gikoni. Ubwo nyine urumva araba ari agasurprise kuko ntabwo naherukaga kumutekera. Urumva atari sawa, ntibizi ko abikunda. Ubu noneho ngiye kubitegura vuba vuba ku buryo aza gusanga ibintu biri ku murongo. So ndatekereza bitaba bitamworoheye. Ya, namuteguriye ubugari, abukunda kubi, ubona ko ari sawa. Guys, ndibutsa ko mwajya mukora subscribe, utarareba video yacu akayirangiza. So inshuti zacu rero, murumva ko icyo tubasaba gusa ni ugukomeza kureba video zacu, mukazireba mukazirangiza. Ntumva nuko ariho aratinda, so naza kuza arasanga ameza yacu ateguye neza ku buryo arabyishimira. Uyu munsi nagerageje, abantu ntabwo nzi guteka cyane, ariko uyu munsi nirwanyeho nk'umuntu wiriwe mu rugo kugira ngo nyine umuryango nyine ukomeze nyine wishime. Buriya ibiryo umugabo yatetse aba ari sawa cyane, niyo byaba bibishye yakubwira ko biryoshye. Yakubwira ko biryoshye. Ubwo mukanya naza ndaza kureba uburyo byaza kubyitwaramo kuri uyu munsi. Guys, muhabi kandi mukomeze mudushyigikire vraiment. Tunashimira cyane cyane abantu bakoze subscribe, ni ukuri Imana ibaha umugisha. Nawe wese uzareba iyi video, ni ukuri ntukagende udakoze subscribe, uzayikandeho ariko unakanda no kukazogera. kugira ngo dukomeze tubane, mudushyigikire. Ni ukuri Anastase Family ikomeze itere imbere kandi itere imbere hamwe namwe, sibyo guys? Reka tumutegereze. Mbese wateguye kandi? Ngwino turye mwana. Mbese tugiye kurya ubugari? Njye wabuteguye uyu munsi, ninjye watetse, wari ubizi? Uyu munsi ninjye, sinakubwiye ko niriwe mu rugo? Uyu munsi niriwe ku buhanga bw'igikoni. Kuki se nta Twavuganye ko atari buteke ubugari, none njye Kubera ko atari njyewe wabuteka se? Ni njye wabutetse mwana. Sozi se ko kuko uguteka ubugari ari byo nshobora. Mbese nta match ihari? Match irahari. Ntabwo turayireba se? Turayireba, ariko turayireba turi no kurya. Ariko nuza Espagne yarangije gutsinda kimwe. Yatsinze. Ngwino turye se. Karabuze turye. Wahe ninjye uyu munsi wateguye. Urabibona gute? Kamwakire. Thank you kabisa, ariko njyewe Kamwakire pe. Ndananiwe kabisa. Kamwakire. Ariko na match ngomba kuyireba. Match nyine urayireba. Naguteguriye agasosi. Sibyo? Ubwo nyine Thank you kabisa. Nanjye reka nirwane. Agasenda se? Agasenda nako karahari. Ndi umufana wako. Utampaye microphone se? Iyi ngiyi si bwo ntihagije? Turi kumvikana twese se? Ewana, dushatse twakoresha n'iyi. Guys, mwiriwe neza se? Uyu munsi Njyewe ndashonje rwose. Namwakiriye. Ariko ni ukuri kuntunga kamere ntabwo nabyishimiye. Urabona yuko ewana uyu munsi Rwose kandi hari igihe wari umaze iminsi umbwira ngo maze imyaka, ngo maze igihe kinini ntateka. None umunsi wankoreye surprise. Ariko niriwe mu rugo. Biraryoshye. Umaze igihe udateka, mperuka ibiryo ukajya umwira ibiryo wagira ngo ibiryo ngo ugashyiraho mva ati habaye iki, habaye iki. Oya, biraryoshye pe, wakoze. Ese chéri, turakora ikiganiro turi kurya? Ikiganiro turi kurya? Njye numvaga twareba match kabisa, kuko hano ngomba kuduceka. Hari gukina izihe se ubundi? Ari gukina Espagne na Belgique. Espagne na Belgique. Ikiganiro turi kurya rero, reka tuze kureba match, sibyo? Ariko guys, icyo uyu munsi nari nateguye ni ugutera surprise madamu wanjye. Nari maze igihe ntamutekera, abinyishyuza. Sha, urantunguye kabisa. Abari bakumva ngo uheruka kuntekera, ngo hajya ngo natetse iki? Natetse amashu. So ubwo rero icyo nabasaba ni ugukomeza kudushyigikira, iyi channel y'umuryango, tugakomeza tukabana mu muryango wishimye. Niyo ntego yacu, umuryango wishimye kandi ufite urukundo kandi ufite no kwizera. Ubwo rero turabashimiye ko mukomeze kubana natwe. Turi kuri kamera, bo barananiwe, katumworohereze tureke arye, turebe match gatoya atajya no kuruhuka. Reka mbabwire tuti bye bye. Guys, bye.